Kagishe na Mugesera ni match mwakire muto. Ewa ni match tuyakirie nabe cyane cyane bikomeye cyane. Kuberako twebwe twaje dushaka intsinzi. Ariko nabe twumva ukuntu Bugesera dusanga hano hano kuri iki kibuga cyacu. Dukora imyitozo tukirira buri gihe. Ariko kayeke dutwara amanota yose kuko twabara kuko Bugesera dutsinze nago tuyitsinze rwose turababaye cyane umutoza gusimbuza nabi ikipe ujya panga ikipe gusimbuza ni ibintu bibi cyane kabisa nabo sasa konje numva muvuga ngo umutoza urabona ari kugura iki muri bibi oya kinabura niwe kugiti cye nta kigenda rwose warafata ibirota 90 nta ramplaso mukora Aba cyo bifite kuri base urakoramo barafinda yari gukora ibintu urashamo yanika naheruka mu kibuga urafata binje bukamwicaza nta kintu ukora nta match nta kintu gihinduka mu kibuga rero nta mutozo rimo ikindi bamba umvaga rafre amugeze kuri umutozo adufite nta kintu adufasha pe umuntu urafata barafinda akamukuramo agafata mbaka akamukuramo wabonye hagati nago hakoraga Ibinyamakuru byose biri kunyuma ku buryo bibwira abanyarwanda. Ibinyamakuru byose biri kunyumva ku buryo bibwira abanyarwanda. So ikintu ngiye kukubwira. Ntabwo twe uretse gatoya. Ntabwo twishimiye apel iriho ubu. Iyi apel dufite Tukona kanyarwanda twari dusanzwe dufite. Amajoro n'amanywa. So n'umutozo ngo yakomarere cyo. Apele twari dufite. Yaratsindaga usibye ko byari bizwi ko ngo indege ntizima. Jara mukeno. Urumva ngo twaba twishimye zefana agenda ne nura mutoza resport ci telefone twaba nura mutoza dufite nura mutoza urimo wimwa ngo bimeze bite wowe ngewe uya mutoza wacu nta kigenda naturutse amageragere n'amaguru mvuga ngo yego mvuga ngo nje kureba ikipe yacu ya Ampere kugira ngo dutsinde iyo dutsinze ngenda nishimye ubu nge ashize mu buribwe Peta kabaye ngombe. Unye byapfiriye he mama? Byapfiriye kudasimbuza. Kudasimbuza. Umuntu yakenya karuha, insimbuza ziba zihari. Urumva? Agomba kumusimbuza agashira mundi. Ariko ku munota wa nyuma abanye badutsinze ni bagiye gusimbuza. Umasa avuyeho. Umusaza wewe wabibonye ute? Njye ikintu kimbabaza cyo. Ikintu kimbabaza cyo uriwe mutoza ni kimwe. Sibyo umutoza nta narimwe abasha gusoma umukino nibaze ko umutoza wungirije ananabimwereka yicaye hari undakagereka kaguru ku kandi akamubwira ati dore abana bamaze kura ku munota wa 70 abatoza twese turabimenyereye iyo usoma umukino ubugomba gufata abakinnyi ukabasimbuza ni gute ufata umukino ukarinda urangira ugeretse kaguru ku kandi nta gusimbuza ntacyo birase ni umutoza cyangwa yumva afitemo imigabane hano ahubwo maze kubona
yuhagira ngo APR yayigizemo nk'umugabane arashaka kwirira amafaranga gusa n'ukuvuga ngo nimunyirukane nirira amafaranga rero biriya bintu ntago bikwiye ntago bikwiye nje ndumva ikintu nasaba nabacamani bicare bamugira inama ntago wenda ntibanamwirukana kakanya ariko bicare bamugira inama nimba bakinyi bananiwe afata umwanya wo kugira ngo abagani bamuganiza ajya simbuza hakiri kare nge niyo nama nasaba bamugira inama ajya simbuza hakiri kare abakinyi barahari APR umukinyi ubanzamo n'usimbuye bose ni bamwe bibaye byiza yajya simbuza hakiri kare kandi twajya tubona umukino mwiza APR tukatatwishimye akwita ndumusasa njyewe banyita Nobert Nyamirambo Rwara Asante.